Amahoro bana b'Imana kwa Yesu na amahoro muze tumugane kuri wa mbere cy'umweru cya mbere gisanzwe tariki 11 mutarama 2021 isomo rya mbere ry'umubara yandikiwe abaheburayi umutwe wa mbere murongo wa mbere kugeza kwa gatandatu bavandimwe Imana imaze kubwira abasokuruza bacu kenshi no ku buryo bwinshi ikoresheje abahanuzi natwe muri iyi minsi turimo ari nayo y'imperuka yatubwirishije umwana wayo ari we yageneye kwegurira byose akaba ari nawe yabiremesheje byose iyo biva bikagera umwana uwo ni we buranga bw'ikuzo ry'Imana n'ishusho rya kamere yayo ni nawe kandi uhagaritse byose kubasha kw'ijambo rye amaze rero kuhagira abantu ibyaha byabo yicaye iburyo bwa nyirikuzo mu ijuru asumba cyo abamarayika kuko n'izina yahawe ritambutse kure ayabo koko rero ninde wo mu bamarayika Imana yigeze ibwira iti uri umwana wanjye ninjye wakwibyariye uyu munsi cyangwa se iti nzamubera umubyeyi nawe ambera umwana kandi igihe yohereje imfura yayo ku isi yaravuze iti abamarayika bose b'Imana bazagupfukamire iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ya 97 bamarayika buhoraho ni mu muramye amagambo mu ivanje ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Mariko umutwe wa mbere murongo wa 14 kugeza kwa 20 muri icyo gihe Yohana amaze gutangwa Yesu aza mu Galileya yamamaza inkuru nziza y'Imana avuga ati igihe kirageze none ingoma y'Imana iregereje nimwisubireho maze mwemere inkuru nziza uko yagendaga cy'ikinyanja ya Galileya abona Simoni na Andereya murumuna we bariho baroha inshundura mu nyanja kuko bari abarobyi Yesu arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu ako kanya basigaho inshundura zabo baramukurikira yigiye imbere gatoya abona Yakobo mwene Zebedeyi na Yohani murumuna we bariho batunganya inshundura zabo mu bwato ako kanya arabahamagara nuko basiga se Zebedeyi mu bwato hamwe n'abakozi be baramukurikira iyo ni ivanjiri ntagatifu Yesu Kristo akuzwe bavandimwe turangije igihe cya Noheli ubwo twazirikanye kwigira umuntu kwa jambo Yesu wemeye kwiyizira ubwe ngo aze kudukiza ejo hashize ku cyumweru kwazirikanye kuri batisimu Nyagasani ni koko umuntu maze gutagatifuzwa arangwa n'amahoro Yesu n'ubundi muri kigihe dutangiye gisanzwe azanye imbaraga nshyashya uyu munsi yatangiye ubutumwa mu Galileya predication atangirana n'igikorwa gikomeye cyo gutora intumwa nye za mbere muri aya masomo turazirikana ku ngingo igira iti bibaye ngombwa ko Yesu yizira ubwe bakristo bavandimwe umuntu agutumije cyangwa gutabaje ngo uzumufashe hari uburyo bwinshi wakoresha umwitaho ariko reka twongere tugaruke ku buryo butatu bw'ibanze bwo kwitabira ubutumire kumwoherereza ubutumwa kumwoherereza intumwa no kwigira wowe ubwawe ushobora kumwandikira akabaruwa ukamwoherereza message amafaranga n'ibikoresho ushobora no kohereza umwana cyangwa undi mukozi cyangwa nawe ukigera yo ubwawe ese kuri wowe watumiye n'ubuhe buryo bwa gushimisha muri ubu kwari butatu kumutumirwa yitaye kumvune yagira yakoresha ubiri bwa mbere kuko nibwo bwamworohera ariko ubu bwa gatatu nubw'intwari kwiyizira kwigirayo uburyo bwa gatatu nibwo Imana yakoresheje iza kuducungura iri yizira mu mwana wayo w'ikinege nkuko twabizirikanye mu isomo rya mbere bati bavandimwe Imana imaze kubwira abasokuruza bacu kenshi no ku buryo bwinshi ikoresheje abahanuzi natwe muri iyi minsi turimo ari nayo y'imperuka yatubwije umwana wayo ari we yageneye kwegurira byose akaba ari nawe yabiremesheje byose iyo biva bikagera amen aba bosi benshi batinya kwitanga no kwirushya bikarangira bagiye batuma abakozi gusa ntibazigere bakandagira kuri terrain Yesu we rero hari ubwo biba ngombwa akiyizira ubwe Yesu turamubona mu ivanjiri uyu munsi aje anaje koko yuzuye ubasha bwa Roho Mutagatifu nk'uvuye kubatizwa koko atangiye ubutumwa bwe kubera urukundo akunda abantu agiye kubatoramo abazamufasha gukomeza kogeza inkuru nziza abazashinga kiliziya ngo ikomeze ishinge imizi atoye intumwe nye za mbere Simoni Andereya Yakobo na Yohani azikuye mu bwato ati nimunkurikire nzabagira abarobye b'abantu twibukiranye ku bwato bushanya kiliziya ya Yesu ashingiraho intumwa ze naho abarobyi n'izi ntumwa ze zizamurobera amafi amafashushanya abakristu kiliziya izunguka kubera Imana reka twibande cyane kuri uburyo Yesu akoresheje yigerera kuri terrain
akigerera ku mazi akigera ku mirimo yabo itwibutsa ko Yesu hari ugafata icyemezo akadusanga mu buzima bwacu bwa buri munsi mu byo tubamo mu byo dukora iwacu aho tuba ibyo byose kubera urukundo ngo adukize akize n'isi yose tuzirikane kuri amagambo Yesu ubwe yivugiye muri ivanjiri akomeye cyane agaragaza kwaje koko rimwe igihe kirageze kabiri noneho ingoma y'Imana iregereje gatatu ni mwisubireho kane mwemere inkuru nziza amen bibaye ngombwa ko Yesu yizira ubwe nubwo ari igihe twita gisanzwe ariko ni igihe gishya yantumyeho kenshi abantu bayo mu isezerano rya kera abahanuzi benshi nka Yohani Batista ndetse n'intumwa za buri munsi anyoherereza aho bose bari mu mugambi wo kumuteguriza no kungira neza ese narisubiyeho koko cyangwa nakomeje kunangira igihe cyanoheri kikaba kirangiye n'ubundi nkiri ibiti bibisi hari ingeso mbi ntaracikaho zindindiza zikabyindiza n'ubutumwa bwa Yesu bibaye ngombwa ko Yesu yizira ubwe aje kundeba mu murimo nkora mu kazi mu rugi wanjye ati nkurikira nza kugira umurobyo w'abantu mu yandi magambo ati uwo mwuga wawe ushobora kukora uri kwitagatifuza ugatagatifuza n'abandi ese akazi kanjye kamfasha kwegera Imana no kuyirobera abandi bantu ese ubuzima bwanjye burembuza abatazi Imana ni kangahe njya ku nkengero y'inyanja gusura nka Yesu gusura abandi kuroba gusenga gufasha abandi gukora ubutumwa umunsi umwe mwarimu yigeze aho abanyeshuri hurizo ati umugabo yashatse kugurisha ihene ze 200 kugira ngo ajye ejuru agere noneho ku bworozi bw'inka nuko afata umukozi yizeye ngo ajye kumugurishiriza izo hene buri inshuro gatwara 50 ubwo se azagena inshuro zingahe nuko rero wa mukozi aza kujyana ihene inshuro 3 kandi buri hene agurishije yerekaga shebuja amafaranga 20,000 shebuja agahita muhemba mu 5,000 ku ihene imwe yagurishije kuko gari n'uburyo wo kumuzamura amwitaho kuko yamukundaga cyane ubwo se abanyeshuri kuri izi nshuro ko ari 3 yagurishije ihene zingahe yaretse shebuja amafaranga angahe yabonye angahe igihembo shebuja we yasigaranye angahe mwarimu arakomeza ati ku nshuro ya nyuma ubwo uyu mukozi yari buzindu cyatwara ihene zose zisigaye agira ibyago kubera umurengwe ku mugoroba ajya mu ikabare arasinda atangira kurwana bamumena uruguma nuko ajya mu bitaro kwivuza shebuja abonye atakije afata za hene 50 zari zisigaye azijyana ku isoko we ubwe aho wa mukozi yarasanzwe zigurishiriza nuko bamuha 30,000 ku ihene arikanga ko umuntu w'inyangamugayo agarura amafaranga arenzeho ati mwampa amafaranga menshi mwibeshye abaguzi bati oya ntago twibeshye ntago hano duhenda tuziguze ku giciro kimwe twaguriyeho za zindi 150 wajya gutwoherereza utumye wa mukozi wawe yo shebuja aratungurwa n'uwo mukozi w'umuhemu yari yizeye ariko ataha yishimye cyane ko yigereye ku isoko akamye ibiciro nyabyo akamenya amakuru yizewe akamenya ukuri nyakuri ese mwa banyeshuri mwe uyu mukozi ko mwumva yafataga kimwe cya kabiri nka shebuja yagombaga kubona igihembo nyakuri kingana gite ayo yibye angana te ayo yabonye yose hamwe nangahe shebuja wese ihene zose yagombaga kubona ngahe yadahura n'uyu mukozi w'ikinyukuzi muri rusange yahombye ngahe nyuma y'isoko ry'ihene shebuja yakuye mu irihe somo yungutse iki babosi bategetsi bayobozi mutagera kuri tere ngo murebe imvu n'abakozi banyu bahura nayo ngo murebe akaga n'agahinda babamo ngo murebe ibishuko n'ibigeragezo banyuramo ngo murebe inzara n'ubuhemu biba ku nzira muzavuga iki muzabona iki yego muzamenya bike muzahomba byinshi muzahomba benshi ngiyi kontekste Yesu ajemo bamaze gufunga Yohani Batista Heroda amugiriye nabi none Yesu muri aka kababaro niho aje kwamamaza inkuru nziza ingoma y'Imana burya no muri gahunda yaguma mu rugo muri COVID niho ababyeyi benshi bamenye amakuru ku ngo zabo niho bamenye neza inshingano zabagoraga kuzuza muri COVID ni naho umukristo yakugombye gukaza urugamba rwo kwegera Imana no gukora neza ni naho ihurizo ribera ikibazo bose akigira ku isoko cyagiye umukozi we yarwaye akamusimbura akamufasha atari uko agiye kumugenzura ahubwo kujya kumufasha kumutabara kumwunganira kumwitangira agafasha umukozi we ku mirimo ese ni kangahe ngiye bose nsura abakozi banjye ni kangahe ngeri wabo aho batuye nkamenya inshuti zabo n'abavandimwe babo ni kangahe ninjira mu buzima bwabo ni kangahe ngera aho bari kurobera nkabasanga nkareba ibibazo bafite nkareba ibibagora ibyababereye ihurizo nk'iri ihurizo ry'ihene nkabafasha nkabakemurira utubazo bafite nkabitaho
nkabahamagara nti nimunkurikire nzabagira aho rujya abantu Yesu mwiza wankunze uyu munsi nanjye mfashe umugambi wo kureba aho nahemutse hose aho wanshinze ibintu byinshi najya nguha raporo nkakubeshya ngafata ibitangenewe nkabeshya umukoresha wanjye nkamwiba kandi adahwema kumpemba neza mfashe umugambi uyu munsi wo kwigererayo nkoresha ukuri n'umutima nama wanjye nkagera mu ntebe z'umutima wanjye ngatanga amakuru yizewe y'ukuri nkaba umuntu uzira amakemwa nk'uko Yesu nawe bibaye ngombwa ko yizira ubwawe kunsura unkura mu ngeso mbi ngo ngukurikire kandi nkuzanira abandi benshi nabo bagukurikire urakoze Yesu kunsura amen Padiri Masumbu Kola Disilasi wa diyosezi ya Cyangugu